Nshuti muvandimwe mwene data nongeye kukwifuriza amahoro meza dukomora mu mwami wacu Yesu Kristo ndetse n'ibyiringiro duhabwa n'ijambo yadusigiye. Izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Nongeye kukwishimira cyane wowe twabanye muri iki gitabo cy'umugenzi guturuka ku cyigisho cya mbere, ubu tukaba tugiye kwigana icyigisho cya 30 ari nacyo gisoza volume ya mbere y'igitabo cy'umugenzi. Kandi iki cyigisho kikaba ari icyigisho gisoza kitwereka iherezo ribi. Ubushize mu cyigisho cya 29 twabonye iherezo ryiza ry'abakurikiye Imana kandi bakayiyegurira, ariko ubu tugiye kubona iherezo ribi ry'abantu binjiye mu bintu by'Imana batazanywe nayo. Nshuti zanjye rero, nagiye mbashimira cyane uburyo twabanye mu ijambo ry'Imana, tukabona ikiganza cy'Imana gihembura imitima yacu, twagiye tubona imbabazi zayo zitubabarira, twagiye tubona Mwuka Wera atuyobora mu nzandiko z'ibyanditswe byera, ndetse imitima yacu akayiyobora kugira ngo yere nk'uko izo nzandiko n'uwazandikishije yera. Rero nshuti zanjye, nagira ngo mbabwire ngo kuri uyu musozo w'iki gice cya 30 cy'igitabo cy'umugenzi volume ya mbere, nongeye kugusaba ngo Imana izakomeze iguhe imbaraga, Imana izakomeze ikurinde, Imana izakomeze ikuragire, kugira ngo umurimo Imana yatangiye muri ibi byigisho twize, muri ibi bihe bigoranye twari turimo, umurimo Imana yatangiye muri wowe aba ari nayo izawusoza, kandi ntihagire undi muntu wagukingiriza, kuko Imana ni wowe ishaka, nta wundi ikeneye. Rero nshuti zanjye, nongeye kukwifuriza ibihe byiza, Imana iguhe umugisha. Reka dusenge. Uwiteka Mana nziza, izina ryawe rihabwa icyubahiro. Tunejejwe n'ibihe byiza dukomora kuri wowe, dukomora ku ijambo ryawe, dukomora ku kubana na Mwuka wawe wera. Tunejejwe n'ibihe byiza dukomora imbere yawe iyo twapfukamye tukagusenga tubabaye kandi dufite icyo dushaka. Byanga byakunda utubera igisubizo, izina ryawe rihabwa icyubahiro. Twongeye kugushimira rero ibihe byiza ukomeza kugenda uduha. Muri uyu mwanya ni umwanya udasanzwe wo kwiga ijambo ryawe, nk'uko watuyoboresheje ikiganza cyawe mu cyigisho kibanza, ukatuyobora muri iri jambo. Uyu munsi kuri uyu musozo w'iki gitabo, turifuza yuko ikiganza cyawe kibana natwe, kugira ngo Umwuka wawe wera watuyoboye akomeze atuyobore, kugira ngo aduhumure amaso tubone aho ibihe bigeze, kandi atwereke iteka yuko abanyabibi batazahirwa mu rugendo rwabo, ariko abo bahuye iteka izuba ryo gukiranuka rizajya ribarasira rifite gukiza amababa yaryo. Reka riturasire muri uyu mwanya tugiye kwiga ijambo ryawe, kugira ngo ubwo abandi bagiye kugotwa n'umwijima w'icuraburindi, twebwe tugotwe n'umucyo wawe, utumurikire mu nzira tunyura. Tubisabye mu izina rya Yesu, amen. Nshuti yanjye, iki ni igice cya 30, iteka nta bwenge yaciriweho. Turi kuri paje 160 y'igitabo cy'umugenzi volume ya mbere. Iteka nta bwenge yaciriweho. Nuko nkebutse mbona nta bwenge ageze kuri rwa ruzi, arwambuka vuba we bitamuruhije nka ba bandi bavugwaga ni bande? Ni mu Kristo na Byiringiro. Mwibuke yuko mu Kristo na Byiringiro bambutse uru ruzi bibagoye cyane, ariko muribuka yuko bageze aho bagahabwa ikaze mu rurembo rwo mu ijuru. Iherezo ry'abana b'Imana ni iherezo ry'abantu baje kuba abantu b'Imana ariko ari indyarya. Iherezo ryabo riratandukanye, kandi iri herezo ntabwo risa. Rero nshuti yanjye, nagira ngo nkubwire ngo nta bwenge yambutse uru ruzi bitamuruhije nka ba bandi. Hari abantu Satani yahaye amahirwe yo koroherezwa mu rugendo rw'iby'Imana, batigeze bikorera umutwaro, batigeze bavunika, ibintu byabo byose Satani yabarinze kuvunika, ariko abangaba bazavunika ku munota wa nyuma. Ariko najya mbabwire inshuti zanjye, abantu Imana yahagurukije mu rugendo bakarwana urugamba bazakomeza kuvunika, ariko ku iherezo ryabo niho koroherwa kwabo kuri. Rero uyu mugabo witwa nta bwenge yarakomeje, ageze ku ruzi agira amahirwe, mbyite ngo ni amahirwe kuri we, ariko ni n'ibyago. Yahasanze umusare witwa Mwiringira ubusa. Uyu musare witwa Mwiringira ubusa aramwambutsa. Reka mbabwire ngo abantu benshi mu bintu by'Imana ntago bakagombye kuba bakibirimo, ahubwo bagiye bagera ahantu amazi yuzuye bakahasanga
ugasanga umusare witwa mwiringira ubusa, bakiringira Imana ko izabaha amafaranga, bakiringira Imana ko izabaha amazu, izabaha abagabo, izabaha buruse, izabaha iki. Ariko najya mbabwire ngo nshuti zanjye, intumwa 12 Yesu yatoye, uretse intumwa imwe yiringiye ubusa igakurikira Yesu, izindi ntumwa zose ntago ziringiye ubusa, ahubwo zaje ziringiye ko Kristo ashobora kuzihindura, kandi amateka yazo yarahindutse. Ntukagere ahantu ubona mu buzima bwawe uzambutswa na mwiringira ubusa. Uyu mwiringira ubusa rero yamwambukirije mu bwato bwe, maze aterera wa musozi nka babandi ngo ajye kuri rya rembo, ariko agenda wenyine, ntihagira ujya kumusanganira ngo amuramutse cyangwa amuhumurize na hato. Muribuka mu Kristo na Byiringiro bahuye n'abamarayika, ndetse igihe bazaga bahuye n'irindi tsinda ry'abamarayika, kuko umwami nyir'ururembo yaravuze ngo nimujye kubasanga. Uyu mugabo rero we amaze kwambuka uruzi, ariko ntabo kumusanganira ngo bamuramutse, ntabo kumuhumuriza na hato. Bamuhumurize se ni ikihe kibazo gikomeye cy'iby'umwuka yagize? Ibibazo yagiraga byari ibibazo rusange, ariko nta bibazo by'umwuka yigeze agira. Baramusanganira se yatangiye urugendo? Reka da. Nshuti zanjye, nagira mbabwire ngo nahacu gutekereza ku hazaza h'ubuzima bwacu. Utaratangiye urugendo n'ubundi ntazasanganirwa ngo arushimirwe, kandi utararwanya intambara ngo avunike ntashobora kuzahumurizwa. Ibyo ni ibyo tubona imbere yacu. Ageze kuri rya rembo arararama, areba ibyanditswe hejuru y'iryo rembo. Ku marembo yaryo hari handitse amagambo akomeye, akomanga yibwira ko bamwugururira vuba. Maze ba bantu bamurungurukira hejuru y'irembo, baramubaza bati urava he, urashaka iki? Nshuti zanjye, uyu munsi wa none iki ni ikibazo gikomeye umwana w'Imana akwiye kwibaza, aho kugira ngo uzabazwe ku musozo wa nyuma aho wajyaga n'icyo washakaga. Byaba byiza guhindura impamvu zakuzanye mu nzu y'Imana, zikaba ari impamvu zifitanye isano Karuvari, zikaba ari impamvu zifitanye isano no kwihana no kubabarirwa, zikaba ari impamvu zifitanye isano no kurwana intambara y'ibyiza. Ariko abantu benshi uyu munsi wa none, ijuru ribabajije ikibazo kivuga ngo uravahe kandi urashaka iki, ntago babona icyo basubiza. Arangije uyu mugabo nta bwenge, arangije arabasubiza ati twariraga imbere y'umwami tukanywera imbere ye, akigishiriza mu nzira y'iwacu. Nshuti zanjye, ndahamya ntashidikanya yuko nkubajije ikibazo ngo iki kibazo yabajijwe nicyo yasubije, ndafatanya nawe gusubiza ngo hoya. Ntabwo ikibazo yasubije aricyo yari abajijwe. Yari abajijwe aho ava, akanabazwa n'icyo ashaka. Mu Kristo na Byiringiro bahageze, barabajwe ngo muravahe, baravuga ngo turava mu mudugudu wa Rimbukiro. None murashaka iki? Turashaka kubonana n'umwami nyir'ururembo twakoreye, twabanye nawe, kandi akaba yaraduhaye amasezerano kuri ururembo ariho tuzabonera ibyiza tutigeze tubona. None uyu we arahageze, baramubajije bati uravahe, urashaka iki? Atangiye kubasubiza ngo twariraga imbere y'umwami. Ibi ngibi ni imihango, tukanywera imbere ye. Uyu nawo ni umuhango, akigishiriza mu nzira z'iwacu. Iki ni ikimenyane. Reka mbabwire nshuti zanjye, hari ibintu bibiri umuntu adashobora kuzerekana imbere y'Imana: kwerekana uburyo wari intwari mu bigendanye n'imihango y'itorero, ibigendanye n'imihango y'idini, kuba warariraga imbere y'umwami ukanywera imbere ye, akigishiriza mu nzira z'iwanyu. Reka mbabwire, kuba itorero ryaravutse rivukiye iwanyu, rivukiye mu rugo rwa so cyangwa se rw'ababyeyi bawe. Nanone ikindi nagira ngo nkubwire, ukaba waranywereye imbere y'umwami, waragiye ku ifunguro ryera, ukaba warabatijwe, ndetse kenshi na kenshi waragiye ugira amahirwe yo kurira imbere y'umwami, ukaza mu rusengero barimo kwiga ijambo ry'Imana, ariko ntibibe byaraguhinduye. Ifunguro ryera ntiribe rifite icyo ryamaze ngo rikwerekeze kuri Kristo watambwe uhereye ku kuremwa kw'isi. Kristo akaba waragiye ubona amateraniro menshi mu nzira z'iwanyu, ukabona ko Imana ari yihagarariye uwo murimo, abantu bagahinduka, ariko wowe ntuhinduke. Ibi bintu byose nta kintu bimaze. Mu Kristo nibyo yirataga. Uyu munsi wa none natwe dushobora kuba tubyirata. Twariraga imbere y'umwami, kenshi na kenshi tuba twiga ijambo ry'Imana turi mu rusengero, tukanywera imbere ye,
twagiye tujya ku ifunguro ryera, akigishiriza mu nzira z'iwacu, turaziranye, iwacu niho yahereye, ariko ibyo ngibyo nta kintu bimaze. Maze barangije ba bandi bamurungurukaga b'abamarayika baramubaza bati urwandiko rwawe rurihe ngo turujyane turushyire umwami? Ko hano icyo narimba icyo nta kisobanuye, umwami ko yatanze urwandiko, uko umuntu yitwaye kuri urwo rwandiko n'uburyo urwo rwandiko umuntu arufite, bikaba ari byo byonyine dushyira umwami. Umwami ko tutari bumushyire ayo magambo yawe. Arangije ashakashaka mu myambaro ye ararubura. Ese nshuti zanjye nagira ngo mbabaze bantu b'Imana tutabeshye, arimo arishakashaka mu myambaro ye, urwandiko yigeze arugira? Ndahamya ntashidikanya yuko igisubizo cyanyu ari cyo gisubizo cyanjye, ni oya. Yarwisatse abizi ko atigeze arushaka. Reka mbabwire inshuti zanjye, iki ni igihe cyo gushaka urwandiko ruzahabwa Kristo, kuko hari abantu bazarwisaka ku munota wa nyuma kandi igihe cyarenze. Arangije ararubura. Baramubaza bati rero ntarwo ufite? Ntiyagira icyo abasubiza na gato. Barangije babwira umwami. Umwami ntiyakunda kuza kumureba. Ategeka ba barabagirana babiri bazanye mu Kristo na Byiringiro muri urwo rurembo gusohoka ngo bafate nta bwenge, bamubohe amaboko n'amaguru, bamukureho. Baramuterura bamunyuza mu kirere, bamugeza kuri rwa rugi nabonye mu mucyamo w'umusozi, bamushyiramo. Ibi bivuze ngo iki? Ntabwo nta bwenge yageze mu ijuru, nta nubwo nta bwenge yageze ku marembo y'ijuru. Nshuti yanjye, umunyabyaha aramutse ageze no ku marembo y'ijuru, igisubizo cye cyaba gisobanutse. Nagira ngo mbibutse ngo iyi ni pica Yohana Bunyane yabyerekwaga ari ibintu bimeze nka filime, ariko kugira ngo bifate umwanya muto. Ariko nshuti yanjye, mu rugendo rwacu rw'iby'umwuka, umuntu atsindishirizwa akiri ku isi cyangwa agatsindwa n'imanza z'Imana akiri ku isi, kandi umuntu akatirwa ibye by'ahazaza he akiri ku isi. Reka mbabwire yuko nshuti zanjye, kurangara nicyo twagombaga gukora muri ubu buzima, ni ukurangara n'iby'agakiza kacu n'ibibazo tuzabazwa. Rero nshuti zanjye, baramufashe bamushyira muri mu mucyamo wa musozi. Muribuka ahantu twabonye ku musozi hari ahantu hari urugi, kandi urwo rugi ngo hari inzira ya bugufi ihinguka Gehinomu. Reka mbabwire yuko abantu benshi, harimo abantu tubona tukabona babaye abapagani, ku buryo ubona rwose Gehinomu ahakwiriye pe. Ariko birababaje kubona hari abantu bagiye baca mu nzira y'iby'Imana, aba bantu bakazakingurirwaho gukingurirwa amarembo y'ijuru, ahubwo bagakingurirwa ka karembo gato gahinguka Gehinomu. Mu by'ukuri nagira ngo mbabwire inshuti zanjye, ku muntu utarihannye, ibintu by'Imana n'ibya Satani biregeranye ku buryo ashobora gukomanga ahantu hamwe akisanga ahandi. Ariko ku muntu wihannye akamenya Imana, byanga byakunda, hari umworera munini utandukanya ururembo rwo mu ijuru ndetse n'ubwami bwa Satani. Uwo mworera uragaragara pe. Itorero rero ndagira ngo mbabwire inshuti z'Imana, abantu bahamagarirwa kwinjira mu nzu y'Imana, ariko bamara kwinjira mu nzu y'Imana bakinjira mu ijambo rihavugirwa, bamara kwinjira mu ijambo rihavugirwa kugeza igihe iryo jambo ribinjiza muri Kristo Yesu. Mu gihe ibyo bintu bitabaye rero nshuti zanjye, ushobora kuririmba ibyiza utazageraho, ushobora kwirata ubutwari bw'intsinzi utazaryaho. Nta kindi, icyo nagira mbabwire ngiki. Hano umukristo yarakomeje aravuga ngo rero umudugudu witwaga kurimbuka gusa, ndakanguka menya yuko narindi mu nzozi. Ibi bintu rero birakomeye cyane nshuti zanjye. Amaze gukanguka amenye ko yari ari mu nzozi. Hano harimo indirimbo yindi bahise baririmba, indirimbo y'umugenzi. Uwaba atinyutse ibyago byose naze akurikira umwami Yesu. Uwaba atinyutse ibyago byose, nshuti zanjye mutega amatwi y'indirimbo, uwaba atinyutse ibyago byose ntaheranwe n'ubwoba, naze akurikire umwami Yesu. Nta cyamurekesha iyo migambi ye yo guca mu nzira ijya mu ijuru. Nta kintu, mu magambo make hano barasobanuye muri iyi ndirimbo igice cya mbere ngo nta kintu na kimwe kibasha gutuma umuntu umugambi wo kujya mu ijuru awureka uretse gusa ubwoba. Igice cya kabiri barakomeje baravuga ngo ntabwo azacogozwa uwaba atinyutse
utinyutse ibyago byose ntabwo azacogozwa n'incamugongo. Abazimubwira nibo bazagwa, abanzi be bose ntibamugarura mu nzira ahisemo ijya mu ijuru. Mu magambo make, umuntu uzagera ku rurembo rwo mu ijuru agakingurirwa ni wa wundi wakira irarika ry'Imana, abantu bakamuha incamugongo z'uko ubwo bwami butabaho, bakazimubwira, abanzi be bagahagurukira kumugarura ngo ave mu bintu by'Imana, ariko agakomeza inzira yahisemo. Uyu niwe uzaryoherwa no gukingurirwa amarembo. Igice cya gatatu cyo kiravuga ngo, mwami ujye undindisha umwuka wawe. Ndagira mbabwire inshuti zanjye, ni byiza koko turinzwe n'ibintu bitandukanye, ariko nagira mbabwire ngo abantu batarinzwe n'ijambo ry'Imana, batarinzwe na mwuka wera, bazasohoka mu nzu y'Imana mu bihe biri imbere by'akaga no kugeragezwa by'amakuba, mu bihe by'ubuhanuzi bugiye gusohoka, yaba imibereho, yaba kurenganywa, yaba ubuzima bworoshye cyangwa bwiza cyane. Ibyo ni ibintu bigiye gusosora abantu mu by'agakiza. Iyi ndirimbo iravuga ngo, mwami ujye undindisha umwuka wawe, kuko abarinzwe na mwuka wera ntaho bashobora kujya. Mbone kuzaragwa kubaho iteka. Have wa bwoba we nimunyihorere, naramaramaje pe kujya mu ijuru. Igihe kirageze ngo ubwoba bukurimo ububwire ngo ndeka. Ndagira ngo mbwire inshuti zanjye, yaba isi, yaba umubiri, yaba ibyo mubona bibazengurutse, ni ibirimo kutubika mu ubwoba. Kandi ijambo ry'Imana rivuga ngo iki? Ni igiki nta bwenge yazize? Ibyahishuwe. Kuki nta bwenge atigeze yinjizwa? Ibyahishuwe igice cya 21 umurongo wa 8. Ariko abanyabwoba n'abatizera, n'abakora ibizira, n'abicanyi, n'abasambanyi, n'abarozi, n'abasenga ibishushanyo, n'abanyabinyoma bose, umugabane wabo uzaba mu nyanja yaka umuriro n'amazuku, ariyo rupfu rwa kabiri. Nta bwenge yari umunyabwoba, yanze guca mu nzira y'Imana kubw'ubwoba yuko yahomba iby'isi, yahomba ibyubahiro bye, yahomba kumenyekana kwe, yahomba ubutunzi bwe, yahomba ibyo yubatseho ubuzima bwe. Arangije akomeza kwiyaranja, ndetse yagendaga ahura n'abamwaranja. Ariko ku musozo, abasekaga bararize, abariraga nabo barasetse. Nshuti zanjye, ngibyo bigiye kubaho mu masoza y'isi. Nagira ngo twinjire mu gitabo cya Luka igice cya 13 umurongo wa 22 mu buryo bwiza bwo gusobanukirwa ibyabaye kuri nta bwenge, kugira ngo bitazatubaho natwe abasohorewe n'imperuka y'ibihe. Nshuti zanjye, ntitaye ku idini usengeramo cyangwa uriwe cyangwa ahuri n'imyaka umaze mu gakiza, ndagira ngo ngusabe iki cyigisho ugikurikirane cyane. Luka 13:22 babaza Yesu abazakizwa uko bangana. Ajya mu midugudu n'ibirorero yigisha. Ari mu nzira agiye Yerusalemu, umuntu aramubaza ati, databuja, mbese abakizwa ni bake? Nawe aramusubiza ati, mugire umwete wo kunyura mu irembo rifunganye. Ndababwira yuko benshi bazashaka kuribunyuramo ntibabibashe. Mu magambo make, aho kugira ngo tubaze ibibazo by'abazakizwa, aho kugira ngo tujye twicara ku rusengero tubara abantu tubona bajya mu ijuru n'abatazajyayo, aho kugira ngo tujye twicara turebe abantu tuvuge ngo abagakiza naba, uyu kana kabereye ijuru ntaribereye. Icyo dukwiye kugira ni kimwe. Aho kugira ngo mbare abantu nigishije bazajya mu ijuru, mfate ntangire ni kanaka yarijyamo, kanaka ntiyarijyamo. Ibi si inshingano yanjye, ni inshingano ya Kristo. Nshuti zanjye, wowe unteze amatwi muri iki kiganiro, jya wirinda gukora ibintu Kristo yihaye kuzakora ku giti cye ngo ushake kubikora. Ibyo ndavuga ni nko gucira abantu imanza. Hano Yesu yahise asubiza aravuga ngo, mwebwe mugire umwete wo kunyura mu irembo rifunganye. Ibyo abacamo ntibibareba, ibyo kubara bacamo ntibibareba. Icy'ingenzi ni ugukiza ubuzima bwawe, warangiza ukinjira muri iryo rembo rifunganye. Ndababwira yuko benshi bazashaka kurinyuramo ntibabibashe. Abantu barimo barakerezwa no kubara binjira, kandi igihe cyo gukinga kigiye kugera. Umurongo wa 25, nyirinzu, ndimo gusoma Luka 13 umurongo wa 25, nyirinzu namara guhaguruka agakinga urugi. Mu magambo make, nyiri umurimo, nyiri ururembo, nyiri itorero ni Kristo, ni nawe nyirinzu. Namara guhaguruka, uyu munsi wa none igitabo cy'Abaheburayo kitubwira ngo iki? Igitabo cy'Abaheburayo kitubwira icyo Kristo arimo gukora. Igice cya 8 umurongo wa 1, Abaheburayo, mu byo tuvuga
nyamara igikomeye ni iki ngiki: dufite umutambyi mukuru umeze utyo, wicaye iburyo bw'intebe yikomeye cyane yo mu ijuru, ukorera ahera ho mu ihema ry'ukuri, iry'abantu batabambye ahubwo ryabambwe n'umwami Imana. Mu magambo make, Kristo yicaye ku ntebe y'imbabazi. Amen. Yicaye ku ntebe y'imbabazi. Mu magambo make rero, namara guhaguruka, ubwo imbabazi zaba zigize gute inshuti yanjye? Zizaba zirangiye. Ngiki cy'ijambo ry'Imana ritubwira. Kristo ni umutambyi mukuru kandi yicaye ku ntebe y'imbabazi. Ikigaragara rero ni kimwe, iki gitekerezo Yesu yabwiye abantu, arababwira ngo nyir'inzu namara guhaguruka. Mu magambo make, Kristo namara guhaguruka ku ntebe y'imbabazi, agakinga urugi. Uru rugi ni uruhe? Ni urugi rw'imbabazi inshuti zanjye. Muri Bibiliya hagiye hakoreshwa ijambo urugi mu kwerekana ibintu bitandukanye. Urugero, turebye mu gitabo cy'Ibyahishuwe, igitabo cy'Ibyahishuwe nimureba neza muri busange urugero, Ibyahishuwe igice cya 3:8, urwandiko rwandikiwe ab'i Filadelfiya babwiwe ngo iki: nzi imirimo yawe, dore nshyize imbere yawe urugi rukinguye kandi ntawe ubasha kurukinga, kuko ufite imbaraga nke, nyamara ukitondera ijambo ryanjye ntiwihakane izina ryanjye. Amen. Nzi imirimo yawe, dore nshyize imbere yawe urugi rukinguye. Amen. Rero nshuti zanjye, urugi rukinguye ni ijambo Kristo yakunze gukoresha mu gitabo cy'Ibyahishuwe yerekana umurimo we. Ariko gukinga urugi bwa nyuma, iki ni ikimenyetso cyo gukinga imbabazi. Namwe mugatangira kurukomangaho muhagaze hanze muvuga muti: mwami, mwami, dukingurire. Azabasubiza ati: simbazi, sinzi naho muturutse. Mu magambo make, abo Yesu atabanye nabo mu materaniro, abo Yesu atabanye nabo biga ijambo rye, abo Yesu atabanye nabo mu gihe korari zaririmbaga ngo bumve ubusobanuro bw'icyo Kristo abashakaho, abo Yesu atigeze abona muri gahunda zo mu nzu y'Imana ngo bazikore kubw'icyo Kristo yakoze, atari ukuzikora ngo biyerekane, abo Yesu atigeze abona bafasha abantu, abarwayi, abo Yesu atigeze abona basura abantu bari mu nzu z'imbohe, abo Yesu atigeze abona barimo gufasha abantu, barimo kwitangira ikiremwa muntu, abo Yesu atigeze abona mu ibwirizabutumwa, abo Yesu atigeze abona bari ku birenge bye ngo abigishe igikwiriye gukorwa, abatarigeze babana na Yesu ngo abahumure bo gutwarwa n'iminsi y'imperuka. Yesu azabareba ababwire ngo simbazi, sinzi naho muturutse. Ariko aba bantu inshuti zanjye bazaba barabaye abavuga butumwa b'ibitangaza, bazaba barabaye abapasitoro bakomeye, abapadiri, abashehe, abapotre n'abandi bantu bakomeye, bazaba baragiye bagira ibintu bakora mu madini atandukanye, ariko bazaba barakoze ikosa rikomeye uyu munsi wa none, ikosa ryo kutamenya Kristo. Nibwo muzavuga muti: kandi twariraga imbere yawe, tukanywera imbere yawe, ndetse ukigishiriza mu nzira z'iwacu. Ariko azababwira ati: sinzi aho muturutse, nimumve imbere mwa nkozi z'ibibi mwe. Aho niho bazaririra bakahahekenyera amenyo. Mubonye Aburahamu na Isaka na Yakobo n'abahanuzi bose bibereye mu bwami bw'Imana, namwe mukaba mujugunywe hanze. Nshuti zanjye, aya magambo arakomeye. Umurongo wa 29, hazaza abava iburasirazuba n'iburengerazuba, ikasikasi n'ikusi, bicare basangirire mu bwami bw'Imana. Aba bantu bazaba baturutse he rero? Nshuti zanjye, aba bantu bazaba baraciriwe inzira ijya mu ijuru n'umusaraba wa Yesu Kristo. Mwibuke yuko Yesu yaravuze ngo nimanikwa hagati y'ijuru n'isi nzireherezaho abantu bose. Mu buturo bwera habaga igicaniro cy'ibitambo ndetse n'igicaniro cy'imibavu. Ibi bicaniro byombi niba mubyibuka byabagaho amahembe, byari biriho amahembe. Aya mahembe yerekeraga iburasirazuba n'iburengerazuba, amajyaruguru n'amajyepfo, aribyo bita ikusi n'ikasikasi. Ibi bitereko, iki gicaniro bajyaga bagisiga amaraso ku mahembe, byerekana ko amaraso ya Yesu, ibyo bintu byakorwaga mu gihe cya Mose, byashushanyaga yuko amaraso ya Yesu azakiza abantu b'iburengerazuba, iburasirazuba, ikusi n'ikasikasi.
abo bantu bazicara basangirire mu bwami bw'Imana kubw'amaraso ya Yesu Kristo. Umurongo wa 30 Luka igice cya 13 umurongo wa 30 haranditse ngo kandi rero hariho ab'inyuma bamwe bazaba b'imbere n'ab'imbere bamwe bazaba b'inyuma. Ngiki ikigiye kuba, hari abantu baraba imbere bagiye kuba b'inyuma bitewe n'ubuhanuzi aho bugiye kwerekera, kandi harimo abantu twitaga yuko ari ab'inyuma bagiye kuza bakaba ab'imbere. Niyo mpamvu uko bigiye kwihinduriza hagiye kuboneka impinduka idasanzwe. Nshuti zanjye, nimwitegereze mu madini musengeramo, impinduka yatangiye kuboneka. Nimwitegereze mu ijambo ry'Imana uko ribwirizwa n'uburenganzira ijambo ry'Imana rihabwa bwo kubwirizwa, muri bubibone. Nimurebe uburyo leta zo mu isi zirimo kugenza ibigendanye n'imisengere. Nimurebe umudendezo abantu b'Imana bafite muri iyi si. Nimwitegereze uko ibihe birimo kugenda bihinduka, murebe uburyo isi irimo kugenda ihinduka umudugudu muto ku buryo kuyiyobora byoroshye. Ubuhanuzi rero burimo buratwereka yuko ibihe bigiye guhinduka bizane n'impinduka. Hari abantu baraba imbere, babandi bahoraga baboneka mu bintu byose, babandi babirwaniragamo, babandi twumvaga yuko badahari ibintu bitagenda neza, babandi twirukiraga kubwira ngo badusengere, babandi twirukiraga kuragiza ubuzima bwacu, babandi twajyaga twumva yuko bigishije ari bo bonyine batanga ubutumwa bwiza. Nshuti zanjye, hagiye kuba impinduka ku buryo ab'inyuma bagiye kuzaba ab'imbere n'ab'imbere bakaba ab'inyuma. Izi mpinduka zizamenywa n'Imana gusa, ijuru niryo rizarimenya. Ariko nshuti zanjye, ndakwingingiye kugira ngo woweho Imana iguhe kugira ngo uzagire impinduka yo kuza mu ruhande rw'Imana aho kuva mu ruhande rwayo. Twihuta muri Luka igice cya 12 umurongo wa 41, Petero arangije arabaza ati, databuja, uwo mugani ni twe twenyine uwuciriye cyangwa n'abantu bose? Petero ari umuntu ukunda kubaza ibibazo. Harabaza ati, se Yesu, iyo migani wari urimo guca n'uwo mugani uciye, ese nitwe twenyine uwuciriye cyangwa n'abantu bose? Umwami Yesu aramusubiza ati, ninde gisonga gikiranuka cy'ubwenge shebuja azasigira abo mu rugo rwe ngo abagerere igerero igihe cyaryo? Mu magambo make, noneho habonetse igisonga. Yesu Kristo azaza ku isi asanga abamukiranukira bitwa ibisonga bye. Uyu munsi wa none ikintu cyitwa kuba igisonga Satani arimo arakirwanya. Ubusonga ni iki? Ubusonga ni ukuba umuntu yaba umuntu w'Imana ntagire icyo yima, yaba impagarike ye ikagengwa n'Imana, yaba ubutunzi bwe bukagengwa n'Imana, yaba ahazaza he hakagengwa n'Imana, impano ze zikagengwa n'Imana, ariko akemerera Imana ikanamanuka ikinjira no mu gihe cye. Uwo muntu rero, iyo Imana wayihaye igihe cyawe, ukayiha amafaranga n'ubutunzi n'ubushobozi bwawe, ukayiha impano zawe ngo izikontorore, ukayegurira ubuzima bwawe bwose, ubu uri igisonga gikiranuka kandi cy'ubwenge. Ariko uyu munsi wa none Satani agiye kurwanya ubusonga. Niyo mpamvu muzabona abantu barashaka kuba mu nzu y'Imana nta kintu batanga, abantu barashaka kuba mu nzu y'Imana nta kintu bakora, kandi abo bantu niba nta bwenge barashaka kuzagororerwa ku munota wa nyuma. Ese uzagororerwa icyo utakoze? Uzahozwa amarira utarize? Ese uzakirwa ku murimo utakoze? Ibi byose ni ibibazo iki gitabo kidusaba gutekereza. Ninde gisonga gikiranuka cy'ubwenge shebuja azasigira abo mu rugo rwe ngo abagerere igerero igihe cyaryo? Mu magambo make, shebuja afite urugo. Uru rugo rurashushanya inzu y'Imana, kandi Imana yafashe ibisonga ibishyiramo kugira ngo bigerere abantu igerero igihe cyaryo. Mu magambo make, niba turi mu gihe cy'ubuhanuzi burimo gusohora, abantu bakaba barimo kwigishwa inyigisho zoroheje, abantu bakaba barimo guhabwa utuntu tworoshye, reka mbabaze inshuti zanjye, uramutse ufite umwana wawe akaba amaze kugira imyaka 3 cyangwa 4, reka dufate imyaka 7, ni imyaka umwana barimo gukura yihuta kandi akeneye kurya. Imyaka 13 ni imyaka umwana aba akeneye kurya cyane ku buryo ararya ukayoberwa n'ikintu yabaye. Tekereza umwana wawe ageze muri iyo myaka, noneho uratangiye umukuye ku biryo. Mu gihe yarashonje igifu gishaka gukora, akaba ari bwo umuha yawurute. Mu gihe imbaraga yarakeneye imbaraga zo gukoresha ngo amagufa
yakomere, warangiza ukaza ukamuha utuntu tworoheje, ukamuha udushyushyu, ukamuha agakeke, yakubwira ati ndumva nta mbaraga mfite, ukamuzanira biswi ya shokora n'utundi tuntu, ukamuha bombo. Nshuti zanjye, uyu muntu uba urimo kumugaburira, uba urimo kumugerera igerero ariko ritari ku gihe cyaryo. Reka mbibutse yuko igisonga gikiranuka kigomba gutangira igerera igihe cyaryo. Mu magambo make, kigomba kugabura ibiryo bigendanye n'imyaka abantu barimo, ikigera abantu bagezeho. Muri iki gihe rero ntabwo ari igihe amadini akwiye guheza abantu mu rungabangabo ngo abagaburire inyigisho zoroshye, inyigisho zibizeza ubuzima bworoshye, kugira ngo abantu bo kubahumura, bo kumenya aho ibihe bigeze. Iki ni igihe Imana ifite itorero ryayo, ari rwo rugo rwayo. Kandi niba iri torero ririmo ibisonga bikiranuka by'ubwenge, bizakora inshingano zose, ariko binibuke no gutangira igaburo igihe cyaryo. Mu magambo make, bazatanga ijambo ry'Imana kuba bazengurutse no mu miryango yabo no mu bantu bose, kandi iryo jambo ry'Imana baritangira igihe. Hahirwa uwo mugaragu shebuja azaza agasanga kibikora. Amahirwe yacu si ukuba twaratanze igerero, si ukuba twarigeze kuba ibisonga, si ukuba twarigeze kuririmba, twarigeze kubwiriza, twarigeze kubaka insengero. Ahubwo wowe twabanye muri ibi byigisho by'umugenzi tukaba turi ku musozo. Icyo ngusabira ni ukuba Kristo ibyo bintu waba warabikoze, ariko Kristo akazagaruka agasanga ukibikora. Amen. Reka mbabwire, ni abantu bake bazasangwa bagikora ibyo bakoraga. Kubera iki? Vuba bidatinze ikimenyetso cy'inyamaswa kigiye gushyirwa ahagaragara. Abantu bagiye kwakira ikimenyetso cy'inyamaswa mu ruhanga rwabo no mu biganza, kandi aba bantu bagiye guhura n'ibibazo bikomeye. Abantu twitaga inyenyeri, abantu twafataga nk'aho aribo bayobora iby'agakiza bagatuma byumvikana, byanga byakunda ikorosi rigiye gukatwa ku buryo abambere bazaba ba nyuma. Kubw'ibyo rero Kristo azaza asange hari abantu bakoze ariko batagikora. Ndababwira ukuri yuko umugaragu mwiza Kristo naza azamwegurira ibyo afite byose. Umurongo wa 45. Ariko uwo mugaragu niyibwira ati databuja aratinze. Igitekerezo gipfuye kiba mu mugaragu mubi, buri gihe ahora yumva ko databuja atinze. Biratangaje kubona uburyo abanyamadini n'abayobozi bayo barimo kugenda bandika mu binyamakuru ngo Yesu igihe bari bamutegerereje ngo yaba aruza aba yaraje, ngo noneho ubu ngubu ngo kuza kwe ngo byaranarangiye, ngo ahubwo icyo bagiye gushyiraho imbaraga ngo ni ukugira ngo amadini yabo akomere, sisiteme zabo zigende neza. Aba ni abantu bari mu madini atandukanye, ndetse ngira ngo iki ngiki ndimo kuvuga mwarakibonye, ni abakaridinari bakivuze. Iki ngiki wenda na nakerure, abakaridinari baherutse gukora kwicara n'abanyamakuru. Abo bakaridinari barangije, ni inkuru ngewe nisomeye kuri internet, bavuga yuko Kristo atakije kuko isezerano ryo kugaruka kwe ngo yaritanze ataritekerejeho. Barangije baravuga bati rero twebwe icyo tugiye gushyira imbere ni ukugira ngo kiliziya icyubahiro cyayo gikomeze kandi abantu bayo bakomeze bahabwe serivisi nziza, ariko ibyo kuvuga ngo Yesu azaza byo ibyo twabivuyemo. Nshuti zanjye, ngiki ikintu gikomeye, aho ikiranga umugaragu mubi yibwira ko shebuja atinze, agatangira gukubita abagaragu n'abaja no kurya no kunywa no gusinda. Gusinda, kurya no kunywa, gukubita abagaragu b'Imana. Ibi ngibi najya mbabwire ngo muzabibona no mu nzu y'Imana, aho umuntu adashobora kwishimira undi bafatanyije urugendo, aho uzasanga abantu runaka barimo kubangamirwa, aho uzabona abantu barimo gucibwa mu itorero, abandi bakabuzwa amahirwe yo kugabura iby'Imana cyangwa se yo kuba igisonga gikiranuka. Ugasanga umuntu runaka mu nama y'itorero mubamo akwishyizemo, yarangiza agahita avuga ati wowe uzongera kugira icyo ukora ntakiba kuri uru rusengero. Abo bantu ngira ngo mwese mujya mubabona. Dufite abantu barimo kugenda bagasangira n'abasinzi, dufite abarimo kujya gusinda. Uretse gusinda inzoga, ubu abantu batangiye no gusinda inyigisho z'ibinyoma. Kubera iki? Kubera iturufu ikomeye Satani yabashyize mu mutwe ivuga ngo databuja aratinze. Ariko
shebuja w'uwo mugaragu azaza umunsi atamutegereje n'igihe atazi, azamucamo kabiri amuhanane n'abakiranirwa. Kuki uyu mugaragu azacibwamo ibice bibiri? N'ubundi yabaye mu nzu y'Imana afite ibice bibiri, yari afite igice cy'iby'isi, yari afite n'igice cy'iby'Imana. Kubw'ibyo rero byanga byakunda Kristo naza azaza kugaragaza itandukaniro, uwera yere, uwanduye yandure. Uzaba bifatanyije byombi azacibwamo kabiri. Mu magambo make, Kristo azatandukanya iby'Imana n'iby'amanyanga. Reka nongere nkubwire inshuti zanjye, hari intambara imwe yabaye, umusirikare umwe ni mu bihugu by'i Burayi, yari arimo kurwana, abona uruhande arimo rurimo ruragenda runeshwa cyane. Uyu musirikare ngo yigiriye inama, yari afite amahirwe yo kubona inifomu y'igihugu barwanaga. Arangije icyo yakoze ni iki? Yaragiye afata inifomu y'igihugu cye ayambara hejuru, inifomu y'umwanzi ayambara hasi. Arangije mu gihe intambara yari imeze nabi, yageze aho barangije baramurasa aragwa, ariko ntiyapfa. Noneho abasirikare b'uruhande rumwe barebera muri bya byuma bireba, baravuga bati ariko dufite umuntu wacu warashwe. Abasirikare bo ku ruhande rw'umwanzi nabo bakareba, bo barebaga ku ruhande rwabo bakabona amaguru na teni, bakavuga bati nyamara uyu muntu ni uwacu. Abaruguru nabo bakareba hejuru, barangiza bati nyamara uyu muntu ni uwacu. Ikibazo cyaje kuvuka ni kimwe rero, baricaye ba bandi bazamura gatoya bagatangira kubona bakabona inifomu itari iyabo, n'abandi gutyo. Ibyabaye nta bindi, murumva nta kindi bari gukora, buri wese yarashe uruhande rw'umwanzi. Wa musirikare gushaka kuba mu mayira abiri, gushaka kuba mu mpande ebyiri, byaramunaniye abura byose. Abantu benshi bagiye kubura iby'isi kuko baragiye bajya mu madini, bagerageza kugaragaza ko hari ibintu baretse kandi batarabiretse, bagira ibyo bigomwa ariko atari Imana ibibaciyeho. Barangije baraza baza no mu bintu by'Imana ariko mu by'ukuri batihanye. Aba rero bambaye inifomu ebyiri, urugamba ruri imbere rugiye kubatandukanya. Hano Yesu arangije aravuga ati umva, shebuja w'uwo mugaragu azaza byanga byakunda, kandi azaza ku munsi atamutegerejeho n'igihe atazi, azamucamo kabiri amuhanane n'abakiranirwa. Nshuti zanjye, urahamagarirwa kuba igisonga gikiranuka cy'ubwenge. Niba uri mu nzu y'Imana ukaba utari igisonga, kandi warangiza ukaba utari igisonga gikiranuka cy'ubwenge, ndagira ngo nkubwire ngo ufite akaga. Turahamagarirwa n'iri somo kuba igisonga gikiranuka ariko gifite ubwenge. Muntu w'Imana, nagira ngo nkubwire ngo muri Luka igice cya 11:52 Yesu yavuze amagambo akomeye, aravuga ngo muzabona ishyano abigisha amategeko, kuko mwatwaye urufunguzo rw'ubwenge, ubwanyu ntimwinjira, n'abashaka kwinjira mwarababujije. Aba ni ba nta bwenge. Twabanje tureba mu nzu y'Imana abantu bahari bose barahamagarirwa kuba ibisonga. Icyo ni icya mbere. Icya kabiri, noneho tugeze mu bigisha amategeko. Ubu noneho twageze mu baki? Twageze mu bantu bajya bayobora ibintu mu nzu y'Imana, ba bantu bigisha, ba bantu bayobora, ba bantu bashinzwe ibintu byose bibera mu nzu y'Imana. Yesu yarabitegereje, arangije Luka igice cya 11 arababwira ngo muzabona ishyano abigisha amategeko. Ishyano ni irihe rero? Kuko mwatwaye urufunguzo rw'ubwenge. Urufunguzo rw'ubwenge se ni rubi? Oya, uru rufunguzo rw'ubwenge ni ijambo ry'Imana. Abantu bo mu gihe cya Yesu bari bafite ijambo ry'Imana ubwaryo, rwari urufunguzo rw'ubwenge rubashisha umuntu kwinjira. Ariko arangije Yesu yarababwiye ngo ubwanyu ntimwinjira, n'abashakaga kwinjira mwarababujije. Mbega uburyo uyu munsi wa none hari abantu bafashe ibyanditswe byera, aho kugira ngo bibakingurire bibafungure ubwenge, nibarangiza bibakingurire bahinduka abaturajuru, ahubwo byababujije kwinjira. Ahubwo noneho ikintu kibabaje, n'abandi bashakaga kwinjira barababujije. Ubu ibyanditswe byera ni urufunguzo rw'ubwenge, ariko abanyamadini barimo barabikoresha kugira ngo bafunge ibitekerezo by'abantu. Niyo mpamvu umuntu ushaka kurokoka biramusaba gukoresha uru rufunguzo rw'ubwenge neza. Uru rufunguzo rw'ubwenge nurukoresha neza, Imana izakwereka itorero ryayo ry'ukuri, inagukingurira urugi umuntu wundi uwo ari we wese adashobora gukinga.
Luka igice cya mbere umurongo wa 17, igihe bavugaga ibya Yohana umubatiza baranditse ngo Yohana umubatiza. Luka igice cya mbere umurongo wa 17 baranditse muri Bibiliya ngo azagendera imbere yayo mu mwuka n'ububasha bya Eliya. Uyu ni Yohana umubatiza, yagombaga kugendera imbere y'Imana ari mu mwuka n'ububasha bya Eliya. Azasanganya imitima y'abase n'iy'abana n'abatumvira Imana, azabayobora mu bwenge bw'abakiranutsi ngo ategure ubwoko bwatunganirijwe umwami Imana. Mu magambo make, hari ubwoko, hari ubwenge bw'abakiranutsi uyu munsi wa none buriho, kandi ubwo bwenge bw'abakiranutsi butuma abantu batunganirizwa kuzabona Imana. Umurimo Eliya yakoze ugiye kongera gukorwa muri iki gihe. Ariko nshuti zanjye, ikintu kibabaje ni kimwe: abantu batarimo kwemera kuyoborwa mu bwenge bw'abakiranutsi, bakaba bafite ubwenge bw'isi, ubwenge bw'ubucakura. Babandi akubwira ati ngewe ncanye ku maso, babandi akubwira ati ngewe ryarashe ndora, babandi bakubwira ati ngewe nzi ibintu, iwacu twatse umuriro tujunditse amazi. Umuntu akakubwira ati nge nzi ubwenge, ntundebe gutya. Nshuti zanjye, nagira ngo mbabwire, hari ubwenge bw'abakiranutsi. Ubu bwenge bw'abakiranutsi nibwo bugiye gutuma abantu bataba ba nta bwenge. Ndakwingingira cyane ngo Imana iguhe ubwenge bw'abakiranutsi. Ubu bwenge bw'abakiranutsi, nimurebe ikintu bwakoze ku mubyeyi, murebe muri gitabo cya Rusi. Igitabo cya Rusi harimo amagambo nkunda cyane. Nimurebe mu gitabo cya Rusi, cyangwa se tujye mu gitabo, yego reka tujye mu gitabo cya Samweli. Igitabo cya mbere cya Samweli, reka bariho tujya, iminota irimo iradusiga. Igitabo cya mbere cya Samweli, igice cya mbere umurongo wa 14, igihe uyu mubyeyi Hana yajyaga aza ku rusengero, umutambyi Eli yarumiwe, arangije amubwira amagambo ku murongo wa 14, aramubwira ngo nuko, Bibiliya iranditse ngo nuko Eli aramubaza ati uzagezaho isindwe ryawe, mbese waretse vino yawe? Kuri Eli yabonaga uyu mubyeyi asa n'umusinzi, asa n'umugore utagira ubwenge. Umurongo wa 15, mwumve amagambo akomeye Hana yavuze. Umurongo wa 15, Hana aramusubiza ati ashwi databuja, ndi umugore ufite umutima ubabaye, ntabwo nanyoye vino cyangwa igisindisha cyose, ahubwo nsutse imbere y'Uwiteka amaganya yo mu mutima wanjye. Ntukeke yuko umuja wawe ari umukobwa w'ikigoryi, kuko ibyo navuze kugeza ubu nabitewe n'amaganya kandi n'agashinyaguro bikabije. Mu magambo make, nshuti zanjye, urimo urumva yuko ubwenge bw'abakiranutsi bwatumye Hana ataririra kuri mukeba we, ataririra abaturanyi, akazaza akora urugendo abyimbye ku mutima, akaza agasuka amarira ye imbere y'Imana ku rusengero rw'i Shilo. Arangije abwira Eli, aramubwira ati ntukeke yuko umuja wawe ndi umukobwa w'ikigoryi. Mu magambo make, mfite ubwenge bw'abakiranutsi. Amen. Imana idufashe. Reka twinjire mu gitabo cyitwa Uwifuzwa ibihe byose. Ni igitabo nagiye mbabwira nkunda, kinsobanurira neza amateka ya Yesu, kikayahuza n'ubuzima ndwana nabwo uyu munsi wa none. Uwifuzwa ibihe byose, paje 564. Ubwo ni icyigisho cya 86. Ni icyigisho cyitwa mugende mwigisha amahanga yose. Muri iki cyigisho baranditse ngo abatanga umutima, umubiri n'umwuka byabo bakabyegurira Imana, bazahora iteka bongerwa imbaraga z'umubiri n'ubwenge. Amen. Abantu batanga umutima wabo, bagatanga umubiri, bagatanga n'umwuka byabo, bakabyegurira Imana, bazahora iteka bongerwa imbaraga z'umubiri n'iz'ubwenge. Amasoko adakama yo mu ijuru arabateganyirijwe. Amen. Nkwifuriza cyane yuko wanywa ku masoko y'ijuru. Ariko ibingibi biraterwa n'iki? Niba ushaka kutaba nta bwenge, kugira ngo urugendo rwawe ruzapfa ubusa, umusozo wawe uzamere nk'uwa nta bwenge, ukeneye kwiyegurira Imana wese. Nshuti zanjye, nagira ngo mbabwire amagambo akomeye cyane. Mu gitabo cy'Umubwiriza igice cya 10 umurongo wa 15 haranditse ngo imirimo y'abapfapfa ibananiza bose, kuko umupfapfa atazi uko akwiriye kujya kumurwa. Imirimo y'abapfapfa
nta mupfapfa wamenya uko bajya ku rurembo rwo mu ijuru. Niyo mpamvu ni ikosa rikomeye kwibwira ko ku rurembo rw'ijuru uzajyayo uko ubishaka, warangiza ukanakirwa uko ubyiyumvamo kandi uri umupfapfa. Ukeneye ubwenge nshuti yanjye. Reka nihuta nerekere muri Yesaya igice cya 26:2. Yesaya, igitabo cya Yesaya cy'umuhanuzi Yesaya igice cya 26:2 haranditse ngo nimwugurura amarembo kugira ngo ishyanga rikiranuka rigakomeza iby'ukuri ryinjire. Iri tangazo ni Kristo uzaritanga igihe abana b'Imana bazaba bageze ku rurembo rwo mu ijuru. Azatanga itangazo avuge ngo nimwugurura amarembo kugira ngo ishyanga rikiranuka rigakomeza iby'ukuri ryinjire. Umurongo wa 3, ugushikamijeho umutima uzamurinda aba amahoro masa kuko akwiringiye. Mujye mwiringira umwami iminsi yose, kuko umwami Yehova nyine ari we rutare ruhoraho iteka ryose. Nshuti zanjye, nta mpamvu zo gushaka kujya mu ijuru uko twiyumvamo, uko twishakira, ahubwo icyo dukwiye kwiringira, nta bwenge yiringiye mwiringira ubusa aramwambutsa pe. N'uyu munsi wa none abantu biringiye ibintu bibasha kubambutsa mu bibazo runaka, ariko bitazabambutsa ngo bibinjize mu bwami bw'Imana. Ariko iri somo ryo muri Yesaya 26:4 ryo riravuga ngo mujye mwiringira umwami iminsi yose, kuko umwami Yehova nyine ari we rutare ruhoraho iteka ryose. Nshuti zanjye, muri cya gitabo cyitwifuzwa ibihe byose kuri paji ya 510 barandika neza amagambo nakunze. Baranditse ngo abanyabwenge benshi barabyumvise, babitekerezaho, barashakashaka kandi barasenga. Ni ikintu kigomba kuranga umunyabwenge. Agomba kumva iby'Imana, agomba kubitekerezaho, agomba gushakashaka, yarangiza agasenga. Nshuti zanjye, ibi bintu nubikora uzaba umunyabwenge. Ntabwo uzagira icyo utwarwa n'ubuhanuzi burimo gusohora. Ntuzatwarwa, ntabwo ikorosi riri imbere yacu uzabasha kurikata. Kugira ngo ube umunyabwenge biragusaba kumva iby'Imana, biragusaba kubitekerezaho, biragusaba kubishakashaka, ntugotomere. Ubu kuri interinete, ku ma YouTube channel, ku ma WhatsApp na hehe, Satani kuko azi yuko ari ahantu ubutumwa bwiza burimo kubwiririzwa, uretse naho no mu nsengero no ku maradiyo n'amateleviziyo, Satani arimo arashaka abantu kubayobora mu igare kugira ngo abantu bajye bamiragura badashakashatse. Ariko ni igihe cyawe cyo gushakashaka iby'Imana, ariko warangiza ukanasenga, kuko kwiga ibyanditswe byera udasenga ntacyo bigezaho umuntu. Hari bamwe batigeze bagoheka kugeza ubwo bagereranije ibyanditswe byera maze babona ubusobanuro bw'umurimo wa Kristo. Nta na rimwe hari harabayeho ubumenyi ku byerekeye Yesu nk'igihe yabambwaga ku musaraba. Imitima ya benshi babonye Yesu abambwa ku musaraba, bakumva amagambo ye, bakiriye umucyo w'ukuri. Mu magambo make, igihe Yesu yajyaga kwa Pilato, Pilato akamucira urubanza, Yesu akajyanwa i Karuvali akabambwa, yarangiza ndetse akanapfira ku musaraba abantu bahuruye. Abantu bazi kumva iby'Imana bakabitekerezaho, bagashakashaka, bagasenga, bamenye neza ko Yesu ari umukiza w'isi kandi babashije kumwakira nk'umwami wabo. Mu magambo make, nta gihe habayeho ubumenyi ku byerekeye Yesu nk'igihe Yesu yabambwaga. Ndagira mbabwire inshuti zanjye, iki gihe turimo kirasa n'igihe cya Yesu. Byanga byakunda ukuri kugiye kubambwa, barekura ikinyoma aricyo baraba. Kandi abantu benshi bagiye guhurura kubw'ubwoba no gutinya abayobozi b'amadini. Abantu bagiye gufata umwanzuro wo gusa naho bataziranye na Yesu. Kandi abantu benshi ibihe birimo biraducanga. Abantu benshi ugasanga barimo baravuga bati twari tuzi ko nk'uko abigishwa bavuze. Ariko nshuti zanjye, Imana yiteguye gufasha umuntu wese ushaka ukuri. Ibyahishuwe igice cya 21 umurongo wa 27, ijambo ry'Imana riravuga ngo muri rwo ntihazinjiramo ikintu gihumanya. Aya ni amagambo nemera, ni amagambo nsaba Imana kugira ngo indinde ikintu cyazatuma ntaboneka aha hantu. Muri urwo rurembo aho nifuza kuzinjira, aho nifuza ko nawe uzinjira, aho nifuza ko tuzakirwa tudahekenya amenyo. Yohana yaraheretswe yandika amagambo nshaka kucaho akarongo. Muri urwo rurembo ntihazinjiramo ikintu gihumanya cyangwa ukora ibizira akabeshya, keretswe abanditswe mu gitabo cy'ubugingo cy'umwana w'intama.
amen. Icyo gitabo rero cy'umwana w'intama nicyo nifuza ko wandikwamo. Mu gitabo cyitwa Kugana Yesu wakwibaza, ni igitabo nakunze cyane kinyereka uko umuntu yihana n'uko umuntu ababarirwa n'uko umuntu yakira imbabazi z'Imana n'uburyo azigenderamo n'uburyo umuntu w'Imana yirinda kuzana ibikabyo ngo hari icyo yagezeho abandi batarageraho. Muri iki gitabo cyitwa Kugana Yesu kuri paje ya 7 nahasomye amagambo anyereka impamvu Imana itakwemerera umunyabyaha kwinjira mu ijuru. Paje ya 7 baranditse ngo n'ubu niko bimeze ku muntu utabyawe ubwa kabiri ntabasha gushyira hamwe n'Imana ndetse ntiyishimira kubana nayo. Umunyabyaha ntiyabasha kunezererwa imbere y'Imana, yakwiheza mu iteraniro ry'abera, nubwo yanakundirwa kugera mu ijuru ntiyahasanga ibimunezeza. Urukundo rutikanyiza ruhaba rwamujijisha ibyo atekereza n'ibyo yifuza n'ibyo agambirira byanyurana rwose n'iby'abaziranenge baho. Ijwi rye ryasobana n'ay'abari mu ijuru. Niba ari umuntu ukunda kuvugira mu kirere, ari umuntu ugira urwango, uvuga amagambo mabi n'ibitutsi n'iki, mu ijuru ahageze yasanga abaho bavuga urukundo. Kuba mu ijuru byamubabaza rero kuko yabura uko yihisha Imana. Umunyabyaha yazaza aba mu ijuru yihisha nk'uko umunyeshuri w'umunyamafuti yihisha diregiteri mu kigo. Abantu mwize mwese murabizi, umunyeshuri wagiranye ikibazo na diregiteri kubera ko ikigo kiba kirimo abantu benshi, diregiteri ari ukuntu atambuka ukabona abanyeshuri yahannye ntibaze ngo abahe ibihano, baba bagenda babebera umwaka ukaba warangira undi ukaza. Ariko ku Mana nagira ngo mbabwire ngo umunyabyaha aramutse ashyizwe mu ijuru yashaka uburyo yihisha Imana, ibera abakiranutse umucyo n'umunezero, yakumva adashaka kuyireba. Kubuza umunyabyaha kujya mu ijuru si itegeko ry'akarengane, ahubwo abanyabyaha nibo bibuza. Nshuti zanjye, ni twebwe twibujije kujya mu ijuru, si uko Imana itakoze ibishoboka byose. Muri Kristo Yesu i Karuvali Imana yakoze ibishoboka byose. Mu itorero ryayo ubu Imana irimo irakora ibishoboka byose. Mu bakozi b'Imana, mu bakorera Imana bavuga ubutumwa bwayo, Imana ibacishamo ubutumwa ndetse bubarusha imbaraga, bubarusha uburemere kugira ngo ugire icyo ikorera umunyabyaha. Kubuza umunyabyaha kujya mu ijuru rero si itegeko ry'akarengane, ahubwo umunyabyaha ni wo wibuza, kuko abanyabyaha batabasha gushyikirana n'abaho ubwiza bw'Imana bwababera umuriro ukongora. Bakwifuza kurimburwa kugira ngo batarebana n'uwabapfiriye akabacungura. Mu gihe twebwe tuzaba mu ijuru twifuza kureba Yesu amaso ku maso, umunyabyaha aramutse ariyo we yakumva adashaka kumureba, ndetse yakwicara akavuga ya magambo bazavuga mu byahishuwe ngo ninde ubasha kugira gute guhagarara adatsinzwe, ninde ubasha kwitegereza iyicaye kuri ya ntebe. Rero nshuti zanjye, icyo nagira mbabwire ni kimwe, reka twihute twerekera ku musozo. Sinkwifuriza kuba nta bwenge, pfukama guturuka uyu munsi ubwira Imana uti Mana, nifuza kuba mu Kristo, nifuza kuba byiringiro, nifuza kuba umuntu wawe, ariko sinifuza kuba nta bwenge kandi sinifuza amaherezo nk'aya nta bwenge. Hoseya igice cya 14 umurongo wa 10. Hoseya igice cya 14 umurongo wa 10, ijambo ry'Imana riravuga ngo iki? Uzi ubwenge wese niwe uzitegereza ibyo. Umuntu uzi ubwenge niwe uzitegereza aho ibihe birimo kwerekera. Umuntu uzi ubwenge niwe uzamenya ko imbabazi zigiye kurangira. Umuntu uzi ubwenge niwe uzamenya ko inyamaswa n'igishushanyo cyayo byamaze guhabwa umwanya. Umuntu uzi ubwenge niwe uzamenya ko Babuloni noneho yakomeye, Imana yatangiye kubwira ubwoko bwayo ngo ngaho nimusohokemo. Umuntu uzi ubwenge niwe ubasha kubona ko Antikristo amaze igihe akora, kandi Antikristo noneho abami b'isi bagiye kumuzamurira ikiganza bakemera yuko abayobora. Reka mbabwire yuko byanga byakunda Antikristo yihisha inyuma y'ibintu byinshi birimo kuba. Wakwibaza uti se Antikristo ninde? Martin Luther, wa wundi wabayeho mu gihe gikomeye. Martin Luther watangije ubuprotestani twese twemera, akaba ari we aba ba Yohana Bunyane bagenderagaho bakuraho umucyo kuri we. Martin Luther ubwe yaricaye arabyerura mu gitabo cy'intambara ikomeye, arangiza
arangije aravuga ngo byanga byakunda ubu ndishimye ndanezerewe kuko nsobanukiwe neza yuko intebe y'ubupapa ari intebe ya Satani kandi papa ari antikristo. Ariko uyu munsi wa none inshuti zanjye, hari inyigisho Roma yageneye amadini yayivuyemo, ni inyigisho ivuga yuko antikristo azaba ari umwarabu uzabuza abantu gusenga, antikristo azaba ari umuzungu uzabwira abantu ko amazina yabo ajya muri kompiyuta. Icyo ni ikinyoma. Rero Hoseya 14:10, uzi ubwenge wese niwe uzitegereza ibyo. Mu magambo make, ubwenge nibwo buzaha abantu kwitegereza. Reka ntarakomeza iri somo mbibutse yuko uko abanyabwenge bagiye bakamenya aho Yesu yavukiye, abatambyi ntibahamenye, abantu bo kwa Herode ntibahamenye, n'abaroma ntibahamenye, ni nako byanga byakunda abanyabwenge bafite ijambo ry'Imana bazamenya ibihe byo kugaruka kwa Yesu. Rero uzi ubwenge wese niwe uzitegereza ibyo. Hoseya 14:10, uwitonda wese niwe uzabimenya. Abantu batitonda bahubuka mu bintu byose ntibazamenya aho ibintu byerekera, kuko inzira z'Uwiteka zitunganye kandi abakiranutsi bazazigenderamo. Amen. Ariko abacumura bo bazazigwamo. Nta bwenge si uko yagiye kure y'ibintu by'Imana, si uko nta bwenge yagumye mu mudugudu urimbukiro, yewe yakoze urugendo atibye byose, araza agenda urugendo aravunika. Buriya uramutse ubaza iminsi nta bwenge yaburaye, buriya nta bwenge wabona yaragiye agira n'ibintu by'Imana zira n'ibiki byose. Umva, nta bwenge yaravunitse cyane kugira ngo agere mu bintu by'Imana, kugira ngo agere mu nzira z'Imana. Ariko Bibiliya avuga ngo inzira z'Uwiteka ziratunganye, abakiranutsi nibo bazazigenderamo gusa, ariko abacumura bo bazazigwamo. Sinkwifuriza yuko wazagwa mu bintu by'Imana, sinkwifuriza yuko wazazimirira mu nzu y'Imana. Oya. Hoseya 13:12, gukiranirwa kwa Efurayimu gukubiwe hamwe, igicumuro cye kirabitswe. Ngiki kibazo muri no minsi, abantu batarimo kwemera kwihana. Ndagira mbabwire ngo gukiranirwa kwabo kurimo kurakubirwa hamwe, kandi ibicumuro byabo birimo birabikwa, mu gihe abandi ibicumuro byabo birimo guhanagurwa kuko Kristo ari ahera cyane. Abandi bo ibicumuro byabo birimo birakubirwa hamwe, byarangiza bikabikwa. Ayo ni amatsinda abiri. Uri muri ihe tsinda? Uri mu itsinda ririmo kugerekeranya ibyaha kugira ngo bigere mu ijuru, cyangwa uri mu itsinda ririmo guhanagurwaho ibyaha kuko igihe cy'imbabazi kigiye kurangira? Umurongo wa 13, ibise by'umugore uri ku nda bizamubaho. Uwo ni Efurayimu barimo kuvuga. N'umwana utagira ubwenge. Efurayimu yari umuryango umwe mu Bisiraheli, ariko nanone iyo Abisiraheli bananiraga Imana, Imana yabahamagaraga mu izina rya Efurayimu. Ibise by'umugore uri ku nda bizamubaho. N'umwana, reka mbabaze inshuti zanjye, ese ibise ni ikintu cyoroha? Abadamu barimo gukurikirana iki kiganiro barabizi, ndetse n'abandi mwashatse mwagiye muganiriza abagore banyu. Ibise biragorana, nicyo kintu umudamu umaze kubyara mu makuru abwira abantu ntago haburamo amakuru y'igise, kuko ibise byegeranye n'umunezero wo kubyara umwana. Kubw'ibyo rero ni nako bimeze. Mbere y'uko abantu b'Imana binjira mu munezero basezeraniwe, bagomba kuzabanza guca mu bise. Iri jambo rirakomeye kandi muriceho akarongo. Nta munezero w'ijuru abantu bazinjiramo batabanje guca mu bise. Reka turebe Matayo, murebe muri Matayo igice cya 24. Ubwo turacyari muri Hoseya 13, ariko nimuhakomeze turebe Matayo igice cya 24. Havuga ngo iki? Matayo igice cya 24 batubwira neza ibigendanye nuko mu minsi y'imperuka bizaba bimeze. Matayo igice cya 24, ariko barangiza bakatubwira amagambo akomeye, aho batubwira yuko yego ni amagambo akomeye cyane. Umurongo wa 15 barimo barabitubwira, bagenda batubwira ibimenyetso, maze kuko ubugome buzagwira, barimo baratubwira ibintu byinshi. Ariko umurongo wa 8 w'igice cya 24 niwo ndimo gushaka ko dusoma wonyine. Umurongo wa 24 w'igice cya 8, ariko ibyo byose bizaba ari itangiriro ryo kuramukwa. Mu magambo make, mbere y'uko abantu b'Imana binjira mu bibazo, bagomba kuzabanza guca mu
gihe cy'ibise. Rero ibise by'umugore uri ku nda bizamubaho. Ni umwana utagira ubwenge, kuko igihe cyo kuvuka kigeze ntaba akwiriye gutinda mu ngobyi. Umwana iyo igihe cyo kuvuka kigeze agatinda mu ngobyi arapfa na nyina agapfa. Rero nshuti zanjye, iri somo rirakomeye. Umurongo wa 14, Imana irangije isanga ibya Efurayimu ni ibibazo, ariko irangije itanga isezerano. Iri sezerano ndagira ngo ribe iryanjye n'iryawe uyu munsi kuri uyu musozo w'iki cyigisho. Imana irangije isanga ibise bigomba kuzamubaho. Efurayimu ni umwana utagira ubwenge, igihe cyo kuvuka cyageze, ariko arimo aratinda mu ngobyi. Mu magambo make, arimo aratinda mu nda, kandi natinda mu nda ntasohoke, byanga byakunda arahapfira. Imana irangije iravuga murongo wa 14 ngo nzakugura. Amen. Nzakugura ngukureho amaboko akujyana ikuzimu, nzabacungura mbakize urupfu. Warupfuwe, ibyago watezaga birihe? Nyamunsi we, kurimbura kwawe kurihe? Sinabona uko nibuza. Imana idukureho amaboko atumanura tujyana ikuzimu. Wa musore we, wa mugabo we, wa mugore we, wa musaze we, wa mukecuru we, wa muntu we, n'icyo ari cyo cyose waba ukora, niba utanabizi, byanga byakunda, hari amaboko atagaragara agusunika mu ntege nke, agusunikira mu byaha, agusunikira mu ngeso mbi, agusunikira mu kuva mu by'Imana no mu nzu y'Imana no mu ngeso Imana yishimira. Hari amaboko akuriho. Buriya nubona urimo kuvumba warasubiye ku nzoga, waracitse mu by'Imana, ukabona uri mubi, ntuzagire ngo ni wowe. Hari amaboko agusunika, ariko Imana irimo iravuga ngo nzakugura ngukureho amaboko akujyana ikuzimu. Imana idukureho amaboko atujyana ikuzimu, ahubwo ibiganza bya Kristo bidushorere, bituzamure, twinjire ku rurembo rw'Imana mu izina rya Yesu. Amen. Witeka Mana nziza, tugushimiye umugambi mwiza udufitiye. Tumanitse amaboko kuko dutsinzwe n'ijambo ryawe. Reka tukwemerere, utuzamure kugeza igihe uzatugereza mu bwami bwawe amahoro. Tubisabye mu izina rya Yesu. Amen.